kandi batwigisha kuzaba mu ejo ariko barimo barashaka iby'isi. Rero rero Abanyafurika twapfiriye aho twarangiriye. Icyakubwira ko aya mashuri twubakiwe n'abazungu twe kugira ngo bayubatse kuko badukunze kugira ngo twige ahubwo bagira ngo bakore brainwashing batuvanemo ibiturimo bashyiremo iki ibyabo. N'izina ry'ubwami Mutara wa gatatu Rudahigwa byose bigomba kuvaho. Ahubwo ugomba kwitwa Charles Leo Pierre. Charles Leo Pierre urumva ari ikinyarwanda kirimo ubwo nawe bari bamurangije aya ma resistance twumva ngo ni za Maumau. Maumau ni amagambo ahinnye arasobanuye ngo mweupe ageuke uraye. Iyo ni Mau. Indi Mau yindi mweusi apate uhuru bisobanuye ngo mweupe ageuke uraye mweusi apate uhuru bisobanuye mu kinyarwanda ngo umuzungu asubire i Burayi umunyafurika abone ubwenegihugu. Umuzungu wa mbere wageze muri Afurika ni umuzungu bita Otto von Bismarck. Kugira ngo rero bafate Afurika bakoresheje ibintu bisa nabwo bigeze kuba bwayobora isi ngo Afurika bagomeze bakonsuminga iby'i Burayi birasaba ngo abagisaha Umunyamerika niyo yagize gute niyo arimo arakoresha muri Amerika. Njyewe nitwa Nairo Chance nkwa ikaze kuri Nairo Chance TV show. Wiyumve mu ikaze aho uri hose mu gihugu cy'u Rwanda, East Africa, Afurika yose, imigabane yose iri ku isi, uzi ko social media hose zirahagera, wadukurikira aho uri hose, tuguha ikaze. Iki kiganiro rero tugiye kuganira ku kintu umuzungu ari muri Afurika arahashaka iki mu by'ukuri. So rero nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Turaza kwifashisha amateka ya Afurika uko ari, turaza guhera muri colonization ariko tujyeho mbere mu cyo bita industrial revolution, n'impindura amatwara mu nganda. Aya mashanyarazi dukoresha mu nzu zacu ntabwo yahozeho, hari igihe yabayeho. Ni ukuvuga ngo hari the beginning y'ayo mashanyarazi. Amashanyarazi rero kugira ngo abeho yaturutse mu gihugu cy'Ubwongereza. Reka mbibutse ko Ubwongereza bwigeze kuyobora isi, bwigeze kuba igihugu gikomeye ku isi nk'uko turi kubona Amerika iyoboye isi kugeza izi saha. Insengero zo nono zamaze abantu burundu. Insengero zo zazanye ikintu bita vuka bwa kabiri, aho intambara y'isi ya mbere ndetse n'intambara y'isi ya kabiri nabyo tuzabyinjiramo, uburyo yaje kuba igihugu giciriritse n'ibindi byose, Amerika ikisanga ariyo super power ku isi. Rero haza kubaho impinduka mu nganda. Byari bitewe n'iki? Byari bitewe n'uko umuriro wari wamaze kuvumburwa mu i Burayi. Muzi ko habanje kubaho inganda ziri traditional. Inganda ziri traditional reka mbabwire ko zitabaye muri Afurika gusa, n'i Burayi no muri Amerika hose habaye inganda ziri traditional. Muzi ko iyo wafataga imyumba tugiye kuyisya wayishyiraga mu isekuru ugasekura na paka igihe ya myumbati ihindukiye ifu. Ariko aho umuriro uziye ni ugushyira ugufata imyumbati yawe ugashyira mu cyuma kikikaraga kikabasya mu munota umwe wabaga urangiye. Gusekura isombe ni uko ubuhaje utuntu dukoresha amashanyarazi ugashyiramo isombe yawe mu munota ikabiragize ikabirarangiye. Haza inyandiko z'intoki ziza kuvaho, haza kuza ziriya twandikamo muri ordinateur cyangwa se computer, byose byakozwe n'imiriro. Ntabwo izi ndege tubona mu kirere zabaga zose zikoreshwa n'imiriro. Ntabwo mbese ikintu cyose gikoreshwa n'umuriro kivane ku isi urebe ukuntu isi yari imeze. Icyo gihe yari isi iri traditional, reka tubyite gutyo, iri dark, itaka. Mbese ari isi abantu baryama saa 12 mbere y'uko izuba rirenga kugira ngo mbese bagere mu nzu hakibona, bacana ibishirira, bagira gute. Rero izo mpinduka ntabwo zatangiriye muri Afurika, ntizanatangiriye muri Amerika, zatangiriye i Burayi mu gihugu cy'Ubwongereza. Niho industrial revolution yatangiye. Baje gutangira urumva ibintu bakoraga umwaka ukwezi kose basigaye bagikora isaha imwe.
imyenda bambaraga bayikoraga kugira ngo umwenda uwudode. Muzi ko kera baboheshaga intoki umwenda ukarinda urangira, umwenda umuntu akawudoda nk'icyumweru cyose. Ariko mu nganda isaha imwe umwenda uba urangiye. Urumva ko birimo birihuta cyane. Rero muri uko byihuta, muri izo nganda bakeneyemo abantu, bakeneyemo na resources bakoresha izo mashini zabo. Rero igihe kimwe baza kuza bagera muri Afurika, urumva n'indege zari zamaze gukorwa, ubwato bwari bamaze gukorwa, bambutse inyanja, za Atlantike barazambuka, za Pacifique barazambuka, baza muri Afurika. Mu Rwanda ni uzwi, ariko yari yabandirijwe n'umugabo bita Oscar Bowman. Oscar Bowman yageze muri Afurika, yageze mu Rwanda, araza ariko ntabwo yigeze abonana n'umwami. Yaraje inzira mu Rwanda, ingabo z'Abanyarwanda ziramubona, urumva zari zifite amacumu, zifite imiheto, zifite ingabo zikingira, nizo ntwaro ubundi muri Afurika yose twakoreshaga. Bamubonye rero bagira ngo babonye umuzimu, banareba umuzungu ukuntu ameze, afite imisatsi itandukanye n'iy'abirabura, afite uruhu rwirabura nako rwera cyane kuruta urw'abirabura. Aravuga ngo tubonye umuntu umuzimu umeze nk'uruhinja. Bareba hasi ku birenge bagasanga yambaye inkweto, bakavuga ngo nta mana agira, ntabwo babonaga ko ari urukweto, babonaga ko ari ikirenge cye kimeze. Bagira ngo babonye umuzimu, baramurasa rero. Baramurasa asubira iwabo, ariko aragenda atanga Oscar Bowman, asubira i Burayi nyine kuri ba shefu be, ababwira ko hari ahantu yageze, abatekereza uko byagenze, bamusubije yo gutya na gutya, biga ko noneho nibagira bazajya kuki, bazagera ku mwami. Igihe umwami yayoboraga mu Rwanda yari Musinga, araza rero haza undi bita Von Gotzen, ariwe wagiye bwa mbere ku mwami, ariye perezanta, baramumenya, baramenyana. Ariko urumva Von Gotzen ikimuzanye si ukugira ngo mfite akagiripe murambabarira, si ukugira ngo amenyane n'umwami, ahubwo ni ukugira ngo aneke, namara kuneka ajyane amakuru hehe i Burayi. Katubibutse ko icyo gihe inama ya Yiberire yaritaraba, ajyane amakuru i Burayi, avuga uko umuco w'u Rwanda umeze, avuga umuco wa Afurika muri rusange uko yawubonye. Urumva ntabwo yageze mu Rwanda direct, ahubwo yaturutse mu bihugu duturanye, agenda atanga amakuru. Abanyarwanda nababonye uku, Abatanzania nababonye uku, mbese ibihugu byose duturanye yose yayigize gute, yari yabigezemo. Aragendera atanga ripoti, ababwira ko umuco w'u Rwanda umeze bla bla bla, ibiki byinshi. Nibwo rero bagarukaga bagira gute, bafata ingamba zigiye zitandukanye. Bakoresheje ibintu bibiri, ariko mu by'ukuri tutari twata topic, muzi ko turi kuganira ku kiganiro kivuga ngo mu by'ukuri umuzungu arashaka iki muri Afurika, cyangwa se inyungu z'umuzungu muri Afurika. Niyo mpamvu nayimbanyiramo ku mateka, uburyo umuzungu yagize gute yageze muri Afurika. Baraza rero batangira kubona ko umuco w'Abanyafurika ukomeye cyane. Bakoresheje ikintu gikomeye, ari nacyo n'izi saha kirangije Afurika. Kandi Afurika twamaze kumenya iryo banga ko ari naryo bakoresha, ariko kugira ngo tubyivanemo byaratunaniye. Bo bakoresheje ijambo rivuga ngo mbateranye mbategeke. Mu ndimi zabo baravuga ngo divise pour régner, divise pour régner. Uvuga ngo mbateranye divise pour régner, kugira ngo mbategeke. Mu Cyongereza baravuga ngo divide and rule. Divide, mbateranye cyangwa se mbacemo ibice, ninarangiza agiye gute mbategeke. Uko niko babizibonye, kuko babonye ko kuza bagategeka Afurika uko iri ntibyari gushoboka, kereka nibabanza kubacamo ibice. Bamara kubacamo ibice, Afurika babone bagire gute bayitegeke. Aho rero niho ikibazo cyaziye. Rero baravuga bati rero kugira ngo tubacemo ibice ntibyakorwa. Umwami baramufata nk'umwami, baramusingiza,
tugomba kubangisha umwami, twabwira ko hari undi mwami w'abami. Umwami w'abami. Tugomba kubangisha imico yabo yose, tukabakundisha imico yacu. Ibyo rero kugira ngo babigereho, bazanye icyo bita brainwashing, koza ubwonko muke, koza ubwonko Abanyafurika. Bagogeje gute? Bakoresheje ibintu bibiri. Kugira ngo ya ntego yabo ya divide and rule igire gute igerweho. Bakoresheje ikintu bita insengero, bakoresha n'ikintu cyitwa insengero, bakoresha n'amashuri. Schools barazikoresheje, andi bakoresheje insengero ndetse bakoresha n'amashuri. Ku mashuri burya ajyamo abana bato guhera muri gardienne, mu primaire, secondaire ndetse na kaminuza. Umwana rero yajyaga muri gardienne akajya kurangiza primaire, rero ubwonko bwamaze kuba bwakwakira ibyo umuzungu yagize gute yamubwiye. Brainwashing. Bakamwigisha imibare, ariko isomo rinini kaba icyo bita education civic. Ni uburere mboneragihugu, cyangwa se bakamwigisha uburyo Afurika nyine yajwemo n'abantu beza, abazungu baje kutwigisha ibintu byiza, ubukorone ntacyo butwaye, icyo gise banabwitaga ubukorone, baje mu buryo baje gutabara Afurika, baje kugira gute, mbese umwana agakora azi ko bari kumwe n'abantu beza, bari kumwe n'abantu mbese b'Imana, aho Imana yabohereje. Nuko bagize gute? Bakoze, bahinduye Afurika kugeza n'izi saha kandi bikihari. Ba kabiri barabanzaga bakakwigisha. Ibi twe twiga amezi atatu mu makanisa yacu, kwabatizwa ushobora no kutiga ukagenda ukabatizwa, bo wigaga imyaka itatu kugira ngo ugire gute ubatizwe. Ndetse yaranarengaga he nabigaga irindwi, uzi ko umwami Rudahigwa Umwami Rudahigwa yize imyaka agira ngo nirindwe kugira ngo agire gute abatizwe. Yabatijwe baramubwira ati rero izina rya Rudahigwa wiswe na papa wawe ije agira gute afata igihugu ngo agitura Kristo. Arabisoma mu mateka biranditse ahantu hose, agitura Kristo, agitura Imana kugeza n'izi saha. Ibyo rero byaraje bijya mu Manyafurika bose. Mubwire ngo nubwo tubona ko twakoronijwe, ariko ibyari bibiri kubera ari muri Congo byo ni ibindi bindi, kuko Congo niho hari minerals nyinshi zigiye zitandukanye, nyinshi ndetse nta nubwo ari nyinshi, ahubwo ni nyinshi cyane. Bo bakubwira ko buri kwezi bubakaga insengero zirenga magana, buri kwezi insengero zirenga magana, kugira ngo bakore icyo bita brainwashing. Brainwashing akigere kuri ya ntego yawe divide and rule, mbateranye mbategeke. Mbateranye ngire gute mbategeke. Hanyuma rero batangira kutubwira ko bamwe ari abapagani, abandi ari abakristu, abandi bamwe bameze gutya, abandi bameze gutya. Muzi byabaye mu Rwanda byose sinabisubiramo cyane, byose byaturutse kuri mbateranye mbategeke. Iby'u Rwanda byo ni birebire, byageze n'uko ngaruka ibyabaye turabizi twese, turi Abanyarwanda. Nifuza ko bizanagaruka, bizagenda si bizanagaruke ukundi, ndetse no muri Afurika yose byatugezeho ingaruka. Mbateranye mategeko. Iyo mbateranye urwane n'akanaka ndagutera inkunga, ukibaza izo nkunga ari kuguha inkunga zo kujya kurwana n'akanaka, izi saa divide and rule iracyarimo irakora. Amerika iri kuyikoresha, Uburayi buri kuyikoresha. Dufite independence muri Afurika, ariko still now hari ibisigisigi bikiri muri Afurika byazanywe n'abazungu kugeza n'izi saha. Kugeza n'izi saha. Aya mashuri mureba yakoreshwa neza, yanakoreshwa nabi. Izi nsengero tureba zakoreshwa neza, zanakoreshwa nabi. Byose byagera gute byakoze. Kuko umuntu wagiye mu rusengero tubwira ko ugiye imbere y'Imana, uri imbere y'Imana, uri mu nzu y'Imana yubatswe n'Imana, byose aba ari Imana. Icyo bakubwiye rero byose ugira gute urabyemera. Bakakwigisha ngo hahirwa abakene,
kuko ngo aribo bazabona Imana, ngo umukire kugira ngo ajye ngo mu ijuru, ngo birakomeye cyane kuruta kuko ngingamiya yakwinjira mu mwenge w'urushinge. Nawe nyumvire ukuntu bari bamaze kutwinjira mu bwoko, bakubwira ko nyine kuba umukire nta n'ikintu bikumari, ahubwo n'uwo umukire utazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Hano mu isi si iwacu, ahubwo iwacu ni he? Ni mu ijuru, ni mu ijuru. Hano turi abagenzi, turi pasengera, wasafaringa, wabaho neza. Niyo mpamvu mpaka umunsi uzagera gute uzagera mu isi izahinduka nshyashya. Ngaho rero, ngayo nguko Abanyafurika twapfiriye, iyi si ngo si iyacu, ngo dutegereje kuzajya mu ijuru. Ngo niho iwacu niho tuzagira amahoro yuzuye, kandi bo barashaka amahoro yo muri iyi si. So rero ngayo nguko umuzungu rero agira gute, urumva twahere kuri industrial revolution y'i Burayi, bagize gute? Baje muri Afurika. Muri Afurika rero kugira ngo badukoloneze ndetse banashaka izo minerals ndetse na manpower bo kujya gukorera i Burayi, ni izo sisiteme bagiye banyuramo kugira ngo baze badukoronize. Bakigera muri Afurika ariko ntago Afurika nyine yabakiriye, babonaga ari abantu bava handi hajya. Hakunze kuba ama resistance muri Afurika, bararwana ariko nabyo biranga Afurika irako. Kumva abandi ngo ni ba mayimayi, bo bari bagiye ngo kuraguza ku mupfumu, arababwira ngo munywe ayo mazi, umuzungu nabarasa ngo amasasi azajya bageraho yahindutse amazi. Baragenda bajya ku muzungu arabapfumagura, bose barapfa bararanye. Ibyo byose nyine ni amateka ya Afurika, nyuma aba ariko n'ayacu. Ntakuntu tuzabigenza kugeza ubwo tuzagera gute, tuzabiviramo nyine. So rero nuko byagenze, Afurika nyine ikoronizwa igihe cy'imyaka ijana. Intambara si ya mbere iraba, intambara si ya kabiri iraba, ibyo birarangira, igihe kiragera havuka ONI itangaza ko nta gihugu kigomba kuba gikoronije ikindi. Muri 1945 nibwo ONI yavutse, ntabwo intambara si ya kabiri yarangiraga. Hanyuma ibihugu bya Afurika nyine n'ubundi duhabwa ubwigenge, kamabwire ko ibihugu bya Afurika twahawe ubwigenge, ntabwo twabuharaniye. Iyo tuza kuburwanira ntabwo twari kunesha Burayi. Twarabihawe gusa hari abari bagerageje bashaka kugera ngo Afurika ibone ubwigenge, nko mu Rwanda uzi ko Mutara wa gatatu Rudahigwa yabigerageje, akaza kumwica akavaho, akaza gusimburwa n'umuhungu we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, nawe akaza kuvaho azanywa n'ubundi n'abazungu. Urumva abami icyo gihe mu gihe cy'ubukoroni ntabwo bari bafite power nk'iyo basanganywe mbere hose, ndetse no mu bindi bihugu muri Kongo arareyo uyu mugabo Patrice Lumumba ndetse n'abandi bagiye batandukanye si bo wenyine. Ni henshi za sabo za Afurika Mandela, ariko reka mbabwire ko igihugu cya mbere cyabonye ubwigenge ari igihugu cya Ghana, cyari kiyobowe n'umugabo bitaga Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah niwe wahesheje igihugu cya mbere muri Afurika ubwigenge, biza no gukomeza kujya muri za Kenya. Uzi ko Kenyatta nawe yari ariyo, n'ahandi mu bihugu bigiye bitandukanye. So rero baza nyine kubona ubwigenge, ariko twavuga tuti umuzungu arashaka ikihehe muri Afurika? Umuzungu rero icyo ashaka muri Afurika, mu by'ukuri yamaze kubona ko Afurika ikize, ibona ko iramutse itakaje kontina bita Afurika, i Burayi ubukungu bw'i Burayi bwahungabana, kuko Abanyaburayi batunzwe na Afurika mu buryo muri resources. Uvuga ngo ibyo bakoresha mu nganda zabo ni byinshi babivana muri Afurika. Abamani power bakomeye b'abasikiri bafite imbaraga babavana muri Afurika.
igikomeye kandi nanone market yose iri muri Afrika. Afrika ni kontinenti ituwe n'abantu benshi, ariko nta nganda ziri muri Afrika. Umuzungu ari muri turi tumeze nk'abakonje bagende batuzanira gusa, ntibashaka ngo muri Afrika habe inganda. Niyo mpamvu uzabona muri Kongo, reba Kongo ifite resources nk'izo twumva, ariko ikaba itagira uruganda rutunganya zahabu. Nta ruganda na rumwe ruba muri Kongo rutunganya. Inganda zitunganya zahabu muri Afurika nesha, hari uri mu Rwanda, hari uri South Africa, urabyumva, hari n'urundi ruri mu Misiri. Kandi izo zose ntabwo zigomba kwandikaho ngo made in Rwanda, nta nubwo zigomba kwandikaho ngo made in Misiri, made in Egypt. Kiri ku ruganda rumwe ruri muri South Africa, ni rwo kwandikaho ngo made in South Africa. Aho nyine wumva Afurika aho turi, uburyo duhagaze Afurika yose, nta ruganda rutunganya zahabu ruri ruhari. So rero nuko Afurika twimereye, badushakamo maketi, telefone tugendana, inganda dukoresha nazo muri Afurika za telefone ni uguteteranya piyese, kandi nabwo zaturutse i Burayi, piyese zirapfa tugatumiza i Burayi. Imodoka muri Afurika, inganda zikora imodoka muri Afurika ni nkeya, kandi nabwo ntabwo ari ukuzikora ni ukuziteranya bakaziteranyiriza muri Afurika. Nubwo ziteranyirijwe muri Afurika, nkwibutse ko zikorerwa i Burayi, kuko niho piyese zose zaturutse, zikaza guteranyirizwa inaha. Kandi ya modoka ni piyese iraturuka i Burayi. Afurika nguko uko twimereye, nta kundi tuzabigenza, nta kundi tuzabikora. Niyo mpamvu rero uzabona bahora muri Afurika, bahora muri Afurika. Ntibashaka Afurika igira amahoro, ya mbateranye mbategeke ikagumya igakora. Niyo mpamvu uzabona Kongo iri hariya, kugira ngo Kongo yabonye amahoro, Afurika yose tayari. Kongo nibona amahoro, muzamenye ko Afurika yose n'ubwigenge busesuye twabubonye tayari cyane rwose. Akongo yagize amahoro, iramitwe ikavayo, Kongo ikayoborwa uko igomba kuyoborwa, uzamenye ko Afurika yose tayari twabonye ubwigenge. Ubwigenge burari ko nta buri mu bitabo, buri mu physical burari ko, economically, financially ntabwo nabahari. Rero ni byinshi bya Afurika tuzagenda tuganira. Iyo twari twatangiye twibaza tuti ubundi umuzungu arashaka iki muri Afurika, niyo mpamvu uzasanga inganda nyinshi muri Burayi, market iri muri Afurika. Ibihe i Burayi se wayigurisha kuri nde? Nawe afite mwene wawe ubikora, afite mukuru ufite uruganda, araza kukugurira iki? Ariko muri Afurika akintu cyose, guhera no ku myenda twambara, usemvuga iki? Ubuzima bwose bwa muntu buva muri Burayi. Ibyo dukenera materials zose ziva i Burayi no muri Amerika. Rero niyo mpamvu umuzungu atazava muri Afurika. Ikindi kinakomeye nababwira ni uko buri i Burayi ndetse na Amerika, tugira ngo si bari kureba iterambere Ubushinwa buriho, burya ibihugu bijya gusenyuka haba hari ikindi gihugu cya domini ibyo bindi. Buriya Amerika ivuye muri Afurika, kureba ukava muri Afurika, isoko rigafatwa rigafatwa na bano ba China gusa. Wabureba China yahita iba impire ikomeye muri iyi si. Rero tuzagenda tuganira byinshi bigiye bitandukanye. Icyo nakubwira, guma kuri Nairo Chance TV Show, tuzagenda tukugezaho ibiganiro byinshi bitandukanye.